guys, ni wa muhungu wanyu mukunda, Niyonzima Ridemo. Iyi ikaba televiziyo yanyu, Manu Yawe TV. Niba utarakora subscribe, uyu munsi nawe wakora subscribe, ugakora like, share, ugakora na comment, kugira ngo ujye utwereka ko mudukurikirana kandi ibiganiro byacu mujye mudufasha bigere kure. Iyi televiziyo rero murabizi ko ijya ibagezaho ibiganiro by'iyobokamana, ibiganiro by'ubukungu, ibiganiro byinshi bitandukanye. Kuri uyu mugoroba rero tugiye kuganira ku kiganiro cyerekeye ubukungu. Abantu benshi bamaze iminsi bambwira ngo ni gute twaba abanyamishahara. Topic nziza cyane. Ni gute twaba abanyamishahara? Utikagira inkuru rero. Kuba umunyamushahara birakunda kandi biroroshye. Uyu mugoroba muri iyi minota mikeya nkurikirana nkubwira uburyo ki nawe waba umunyamushahara ku kwezi ukajya ubona umushahara wawe mwiza kandi ushimishije bitewe n'uko wakoze umushahara wawe mbumbe ukawupangira icyo ushaka kuwukoresha kuko byose birashoboka. Hano rero igisije iraza kuryoha cyane ku banyabiraka bakorera amafaranga ya nyakabyizi ya buri munsi bayacyura buri munsi kimwe n'abandi bantu baza gusanga hari uburyo ki batibonaga nk'abanyamushahara cyangwa bifuzaga kuba abanyamushahara ariko bakabona nta buryo cyangwa bakabona nta nzira. Mbese ubundi umushahara ni iki? Umushahara ni amafaranga umuntu ni igihembo abona ku kwezi kijyanye n'ibyo yakoze cyangwa n'imbaraga ze yatakaje mu gihe runaka. Maze ayo mafaranga yamara kuyabona ayaboneye imbumbe aziye rimwe akamufasha kugira ikintu akora akibyukirije rimwe cyangwa agihagurukije rimwe kubera imbaraga za ya mafaranga yabonye cyangwa kubera ya mafaranga aziye rimwe akamuha guterura ikintu gifatika ikintu kinini kubera ya mafaranga aziye rimwe. Ubwo rero banyakabyizi n'abandi mutari muzi uburyo mwakikorera umushahara wanyu nge iki nicyo gihe aka niko kanya ko kumenya uko waba umunyamushahara nawe ukwezi kwashira ukibarira umushahara. Bimeze bite rero cyangwa se bigenda bite kugira ngo nyakabyizi umuntu ukorera amafaranga ya buri munsi dufata urugero umukarani. Umukarani birashoboka ko aba umunyamushahara cyangwa se abanyakiraka abaribo bose wenda tuvuge abamekanisiye cyangwa se abatekinisiye runaka cyangwa abasuderi bakorera amafaranga bakayacyura ku munsi birashoboka ko uyu munsi ucyumva iki kiganiro ushobora nawe kuba umunyamushahara ukagira umushahara wawe urajya ubona ku kwezi birashoboka cyane. Niba rero ushaka kuba umunyamushahara w'ukwezi ndakubwira inzira imwe kandi nziza yakugirira umumaro. Biragusaba gufunguza konte. Gufunguza konte mu kigo kimwe cy'imari, ibigo ibyo ari byo byose bigiramo amakonte, ugende ufunguze konte yawe mu kigo cy'imari, wenda swate muri Equity Bank, cyangwa se muri BK, cyangwa muri Coge Bank, cyangwa muri Duterimbe, mbega banke iyo ari yo yose, ikigo cy'imari icyo ari cyo cyose, ufunguze mo konte. Numara gufunguza konte yawe, konte yawe ndagusaba ikintu kimwe. Iyi konte irinde kuyihuza na telefone. Kuko iyi konte nuyihuza na telefone birajya bikorohera gukuraho ya mafaranga uko uyakuruye kose, uko uyakeneye kose ukururukurure. Ibyo nibyo ndashaka kuko nkeneye ko urema umushahara w'ukwezi. Numara gufunguza rero iyo konte muri banki yariyo yose. Buri nimugoroba ukuvuye mu kazi, wenda swate wakoreye ibihumbi bitatu by'umunsi. Ibi bihumbi bitatu wijya kubinywera byose cyangwa ngo ubipangire kubigura rasiyo, ahubwo vuga ngo uyu munsi ndigo kuri ya konte yanjye ngende nshyireho icyatanu muri bya bihumbi bitatu nakoreye. Uratambuka ujye kuri banki cyangwa se ukoresha aba ejenti kugira kuri banki naho utata umwanya. Numara gukoresha aba ejenti cya gihumbi cyangwa icyatanu cyangwa ibihumbi bibiri bitewe n'umushahara wa bitewe n'amafaranga wakoreye ku munsi uyajugunye kuri ya konte yawe.
ubikoze ku itariki ya mbere y'ukwezi ujugunyeho ibihumbi bibiri, ejo nukorera bitanu urashyiraho bibiri na tanu, ejo bundi nukorera bitandatu urashyiraho bitatu, gutyo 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 gutyo. Ariko reka tuvuge ko akazi ukora ku munsi kaguha kuba wabona wenda ibihumbi bitanu, aho uzigama ibihumbi bitatu wenda bibiri ukabikoresha kugira ngo ubone umushahara wawe w'ukwezi. Tariki ya mbere ushyizeho ibihumbi bitatu, iya kabiri uvuye mu kazi wongeye ujugunyeho bitatu, ku ya gatatu gutyo urakomeje ugeze ku minsi 15 ujugunyaho ujugunyaho ujugunyaho, ugeze ku minsi 20 ujugunyaho. Reka twibaze niba twaragiye dushyiraho ibihumbi bitatu bidahinduka kuri konte yacu buri munsi buri munsi buri munsi. Ukwezi ni gushira, niba mu kwezi warakoze iminsi 26, 26 ukubye kabiri ni 52, umushahara wawe w'ukwezi nujya kuri konte yawe nta kabuza uzasangaho ibihumbi 52. Ngubwo uburyo bwiza bwo kuba nawe wakora umushahara wawe ku kwezi ukajya ubona ku buryo ushobora no kuwupangira, ukavuga ati ukwezi ni gushira umushahara wanjye nzawuguramo iki n'iki, nzakoramo iki ngiki, cyangwa se ugapanga ugapangira amafaranga yawe. Ariko amafaranga ukoreye buri munsi ukayarya agashira, swate amuguze mwiki yanduguze mwiki yanduguze mwiki, gutyo ejo nandi ubonye ukagenda uyafata gutyo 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 gutyo, uyakoresha mu buryo butandukanye, nta kintu na gitoya uzigama bizakugora kuba wabasha kugera ku mushahara mbumbe cyangwa se ku mafaranga mbumbe wabasha kubona ku kwezi abumbiye hamwe ukayakoresha ikintu cyakugirira umumaro. Umushahara cyangwa amafaranga mbumbe aba ari amafaranga meza cyane, kuko aba ari amafaranga aje afatika cyangwa se abumbiye hamwe ashobora kugufasha guterura ikintu kinini, cyangwa ashobora kugufasha kugura itungo riciriritse, cyangwa ashobora kugufasha kugura ikindi kintu utari gushobora kugura ku munsi umwe. Impamvu rero nakubwiye ngo iyi konte yawe numara kuyifunguza ntuyihuze na telefone, nuko iyo konti ihuje na telefone biba byoroshye ko ya mafaranga akantu akariko kose kabonetse ubasha gukora kuri ya konte ugakuraho ya mafaranga, ugasanga intego yawe, ugasanga tageti yawe wari wihaye, ugasanga umushahara wawe urawangije ukwezi kutarage. Muri ubwo buryo rero amafaranga yawe ushaka kugira umushahara ugomba kuyabika kure, ugomba kuyazigama kure ahantu bitoroshye kugomba kuyageraho. Niba umukozi umukoresha aguhemba mu kwezi urumva ntago wagena ngo umubwire ngo mpa wa mushahara ukwezi kutaragera, ni nayo mpamvu nawe konte yawe igomba kwibibitse mu buryo kibutakoroheye kuyigeraho. None urumva uzakenera igihumbi cyo kunywa icupa cyangwa igihumbi cyo kuguriza mugenzi wawe ukajya gutona umurongo kuri banki? Ntago bishoboka. Amafaranga yawe agomba kubikwa kure mu buryo bukomeye kuyageraho, maze ukazayabona ari umushahara mbumbe mu gihe cy'ukwezi. Uyu mushahara mbumbe wawubona ukawukoresha ikintu gikomeye utari gushobora kugeraho mu munsi umwe cyangwa ibiri ubona ya mafaranga ya nyakabyizi. Ibiganiro byacu rero nakagaruka ikiganiro cyacu naha tugisozereje ikiganiro, niba kikubereye cyiza, niba aricyo kikwigishije ubitugaragarize muri komenti, kandi ukoreshe ya iki kiganiro kigere no ku bandi hirya no hino. Kandi tubizeza ko iyi televiziyo yacu Manu yawe TV tuzagumya kubagezaho ibiganiro byiza by'ubukungu bijyanye no kwiteza imbere, kandi nimugendana natwe turahamya tudashidikanya ko muzaba bakire. Mwari kumwe nanjye Niyonzima Jean Edmond, ikiganiro cyacu nakagaruka.